Ibihe byiza abakurikiye televiziyo ya BTN aho muherereye hose tubahaye ikaze mu mwanya tubagezaho amakuru. Amakuru twateguriye hagiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Perezida Paul Kagame witabiriye inama ya G77 n'Ubushinwa kubera muri Cuba, yagiranye ibiganiro na bagenzi be Perezida wa Angola João Lourenço ndetse na Perezida wa Venezuela Nicolas Maduro. Mu karere ka Karongi itsinda ry'abahebyi 25 yaherereye ryateye abasekirite barinda ibirombe by'amabuye y'agaciro rikomeretsa 4 muri bo. Naho hanze y'u Rwanda mu gihugu cya Algeria, ishyamba rya Beijing ryongeye gutwikwa n'inkongi y'umuriro mwinshi cyane. Makuru arambuye mu gikorezwaho nanjye Latifa Bantege mfatanyije na Yves Iradukunda ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Perezida Paul Kagame uri muri Cuba witabiriye inama ya G77 n'Ubushinwa, yagiranye ibiganiro na mugenzi we wa Angola João Lourenço byibanze mu gushimangira umubano usanzwe uri hagati y'ibihugu byombi ndetse n'ibibazo biri muri aka karere. Umukuru w'igihugu maze iminsi biri mu mujyi wa Havana muri Cuba, aho ari kumwe n'abandi bakuru b'ibihugu barenga 30 bitabiriye inama ya G77 n'Ubushinwa, umuryango ushamikiye kuri Loni ubarizwamo ibihugu bikiri mu nzira y'amajyambere birenga 130. Wabaye n'umwanya mwiza kuri wo kugirana ibiganiro n'abandi bakuru b'ibihugu bitabiriye iyi nama barimo João Lourenço wa Angola. Ibi rero ibiro by'umukuru w'igihugu byatangaje ko ibiganiro bagiranye byibanze ku bibazo bireba akarere n'umugabane muri rusange, hamwe no gushimangira umubano usanzwe uri hagati y'impande zombi. U Rwanda na Angola byatangaje ibiro by'umukuru Angola magingo aya n'umuhuza mu bibazo by'ubwumvikane buke buri hagati y'u Rwanda ndetse na Congo. Mu myaka rero ishize yari n'umuhuza mu bibazo rwari rufitanye na Uganda. Perezida Paul Kagame kandi yajyanye ibiganiro na Perezida wa Venezuela Nicolas Maduro, bashimangira kurushaho gukorana mu nyungu z'abaturage b'ibihugu byombi. Ni ibiganiro byagarutse ku buryo ibibazo ibihugu bihura nabyo bishobora kubibera imbarutso y'urugendo rw'iterambere. Banaganiriye kandi ku nzego zitandukanye ibi bihugu byombi bishobora gufatanyamo bagamije iterambere mu bukungu. Ibiro by'umukuru w'igihugu muri Venezuela byatangaje ko hashize igihe kinini hari ubufatanye bw'u Rwanda mu ngeri z'uburezi, gutwara abantu, ubukerarugendo, umuco ndetse n'ibindi bitandukanye. Ibihugu byombi byatangiye kugirana umubano mu bya diplomasi kuva ku itariki ya 18 Kanama 1981. Kuva itariki ya 7 Ukuboza 2010 guverinoma zombi zasinyanye amasezerano yo gufatanya mu bikorwa ndetse no guhana inama hagati y'ibihugu byombi. Amakuru akomereze aha mu karere ka Nyarugenge, aho abakorera ubucuruzi mu isoko riherereye mu murenge wa Kanyinya bavuga ko babangamiwe no kuba iri soko ridasakaye. Ibi kandi bikaba bigira ingaruka ku bicuruzwa byabo umunsi ku wundi. Inkuru irambuye na Janvier Kamanzi Semika. Kutubangamira biratubangamira, rugero nkanjye nteka ibirayi byo mu mavuta, hari n'abandi bagenzi banjye bateka nk'amafi. Bona nk'iyi imvura iguye kwanura amavuta imvura iri kuyagwamo ni ikibazo. Aba ni bamwe mu bacuruzi bakora mu gasoko kari mu kagari ka Nzove mu murenge wa Kanyinya ho mu karere ka Nyarugenge. Basobanura ko bakorera mu gasoko kadasakaye, bikaba ngo ari kimwe bibahangayikishije nk'uko bisobanura. Twakoraga repo mu muhanda, batuzana hano batubwira ko bazasakara isoko n'imvura iguye turirukanka, cyangwa bafite imitaka bakugama twe tukurukanka tukajya twugama. Imvura iguye turanyagirwa ko ntantu tubyugamira kubera ko ntago risakaye, barisakaye nibwo byagenda neza. No kubika tubura tubika
turabibunga na imvura kugwa ninjwa nako tukabyanura tukabigendana tubitana mu ngwara turaruguru mu misozi goreye baye ngombwa badushira mu tubuto bakakora ibitana bifatika n'isoko bakarisakara bakomeza bagaragaza imbogamizi zifitanye isano n'ibihombo bahura nabyo kubera ko ngo akagasoko kadakoreye bari no sokore dasakaye urabona nk'iyo izuba riri kuva ku manywa ibicuruzwa byacu birangirika inyanya zirayangirika abafite amashuna yakangirika imvura yagwa nk'amakara akanyagirwa ko ntufite ahantu ho kuyanurira kutubangamira biratubangamira rugero nkanjye ntekura ibyo mu mavuta hari n'abandi bagenzi banjye bateka nk'amafi ubona nk'iyi imvura iguye kwanura amavuta imvura iri kuyagwamo ni ikibazo nyinshi hari igihe unagenda bimwe wananyerera bikikubita hasi ugasanga igihombo kiraje igihombo nyine nka gutya n'ubundi uri kwanura nk'inyanya uzanura uzicyura ugeramo ugasanga ari zagiye zangirika ariko habayeho harimo akabutu wazanura ukazipanga neza munsi y'igitana waza ukongera ugasanga ko wazibitse nicyo kintu kiduteza igihombo izo bana ryo riratumenagura nyine n'imvura nayo ikatunyagira nk'ubu urabona ntago hasakaye izuba riratwica imvura yagwa ikatunyagira n'izo mbogamizi tubasha guhura nazo hatangirika nk'ubu iyi miteja mukanyira bayumye intoryi ziraba zahishije mbese ubwo ndumva ari uko mu cyifuzo cy'abasaba ko bakubakirwa aka gasoko nka kamwe mu twunganira amasoko manini icyifuzo cyacu ni uko mwatugirira ubuvugizi wenda bakaba barisakara bakaba barikora neza ku buryo imvura yaba yaguye twabona uko tubirunda izuba naryo tukaryugama kubona twese nta hantu dufite wo kugama imvura iragwa tukabyirukangana byose nyine ugasanga hagati y'abacuruzi ibintu byabo birangiritse ngo aravuga ati ikibura ni ukubasakarira ariko nta kintu aratubwira ubanza nawe bitari gukunda kurisakara ubwo bibaye ngombwa mwatuvuganira mukaba mwajya ngo mubigenza Sylvia mukamukoreramo nyine akaza bakadusakara bakadukoreramo hejuru nibyo byaba bigenze neza ikibazo dufite ni uko ridasakaye gusa no kuba tunyagirwa n'izuba icyo kibazo dufite nta kindi ubwo rero nk'ikintu twifuza nko kugira ngo mutuvugire tuba dushaka yuko mwadusakarira bakadushyiriraho umuriro tukabasha kureba nijoro twumva aribyo nk'iyo byatunyura by'umwihariko turifuza yuko batwubakira akadusakarira ku murongo wa telefone kuri iki cyifuzo twegereye ubuyobozi bw'umurenge wa Kanyinya ngo tubagezeho ibyifuzo by'abakora muri aka gasoko ntitwabasha kubabona abakora muri aka gasoko bo bemeza ko nabo bagira uruhare mu gutanga imisoro ubwo ubuyobozi bw'umurenge wa Kanyinya buzagira icyo butangaza kuri iyi nkuru tuba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha Javier Kamanzi PTN TV mu mujyi wa Kigali amakuru tukomeze mu karere ka Kirehe aho bamwe mu bagenewe kuba bakora muri VUP mu murenge wa Gatore batabaza bavuga ko bamaze iminsi badahembwa kandi barakoze ibyo bavuga ko bibabangamiye mu mibereho yabo ya buri munsi muri rambuye na Remy Ngabonziza ni bamwe mu bageze mu zabukuru bari mu bagenerwa bikorwa ba VUP bo mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Kirehe mu murenge wa Gatore bakomeje gutabaza bavuga yuko bamaze igihe kirekire cyane barategereje amafaranga bakoreye ariko kugeza kuri ubu ngubu bakaba batari bayabona nk'uko abatwaganire babidutangarije reba baduhagaritse mu kwezi kwa karindwi baduhagarika icyumweru kimwe turongera turakora kwa munani kurashize kwa cyenda reba aho kugeze kandi imvura yaguye twabuze imbuto yo gutera ntabwo bari kubishyura ntabwo bari kutwishyura icyo ni ikibazo kitubangamiye cyane iyo mugerageje kubaza ubuyobozi bubabwira iki baratubwira ngo kuwa mbere tuzahembwa ngo muri iki cyumweru barayaduha ubwo nyine ni uko byaheze mu nganigani twabibiye byari byo ingaruka zo dufite ni uko tudahembwa kandi tugakora ni ukuri dufite ubukene bukabije kandi no ku ishuri badusaba kugira ngo twishyure kandi ubwishyu dushaka nubwo dukura muri VUP ikibazo cyacu barimo amezi angahe baturimo amezi abiri baratwihorera rwose ntabwo baduha igisubizo ejo bundi nk'ubu twarakoze tumaze igihe dukorana mu muhanda uyu munsi tumaze kujya amezi atatu ariko tukagira ikibazo cy'uko umwe turi impfubyi tugakora tukabaha isuku ihambaye ariko ntibaduhembe bakomeza basaba ko ubuyobozi bwakagombye kujya bushyira mu bikorwa amasezerano baba baragiranye maze bukabahera kugiha aya mafaranga ngo nubwo aba ari make
badukata amafaranga ariko ayo mafaranga ntitumenye ibyo ari byo ntitumenye ngo ntibatubwira ngo ese ngo aya mafaranga ngo azagenda atya kandi ubundi nkumva ngo VUP ntabwo igomba gukatwa amafaranga abakecuru nkatwe ubwo rero bakadukata amafaranga ntibaduhemba yose ubundi dufite gahunda yo guhembwa 15,000 bakagenda bamwe babaha 14 abandi 13 na 500 abandi nkumva ngo baruzuza 15 mbese byaratuyobeye turasaba ko tuzajya dukora bakaduhemba nta kindi nibashishikariye kuduhemba gusa turasaba ngo baduhe amafaranga turihira abanyeshuri bumvite umwana wa mbere nyina wabo bamwita Jatiye kandi umunyabwenge kagiye gutsinda ndabyiteguye nkibaza rero uburyo nzamukora nanjye ndi impfubyi nkumva badufashe akaduhemba nkamushakira ibikoresho bakurimo amafaranga angana iki ubwo ngubwo muri amezi atatu duhembwa 15 none ubwo amezi atatu ararangiye ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twavuganye n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatore avuga yuko aba bageze mu zabukuru bibagiwe ngo koko ntibakagombye ko bakishyuza amafaranga kandi batarigeze bakora ngo bakoraga umuganda bakawitiranya nuko bari muri iyi gahunda ya VUP ni umuyobozi w'umurenge wa Gatore amazina ni Kizamungu amageze mu zabukuru bamwe bafite amazina nk'uko cyako baba bakeneye ko tunababa hafi bayigarutse kandi koko n'inshingano tugomba kuba hafi mu basobanukirwe hari imiganda tuba turimo ihoraho y'amasuku n'abantu batuye hari initiative zigenda ziba kunoza ayo masuku yitwa gitondo z'isuku abantu bakazinduka n'abandi baturage tukajya mu masuku mu makantere y'aho batuye hari igihe rero ibyo ngibyo aza yakora mu gitondo cy'isuku nk'uko ati twakoze ni baraduhemba ibyo ni byo turi kugenda turasobanurira ko twavuga imiganda itandukanywa na ya mirimo bari batanga bakora iri muri porogaramu kuko akenshi ntibakunda kumenya kubitandukanya kuko n'iriya mirimo yoroheje iyo bayikora basa n'aho bikoresha imirimo iri turatya dukuntu bagira agafite nyinshi oya bakora nka gatatu mu cyumweru nako ni gatatu ntabwo ari nka hanyuma bakikoresha tukabereka aho bakora tukaburya niyo rero turi muri iyo miganda muri ibyo bihe amasuku yarakomeje rimwe na rimwe hari igihe aba yaratendinze muri iyo suku ati narakoze ni nk'ako ngako nkeka ariko ukurikije ibivugwa n'uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatore ntawatinya kuvuga ko ari kubeshya itangazamakuru ndetse ukanibaza ukuntu aba baturage bahora mu muganda udashira Remi Ngabonziza BKN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Kirehe mu murenge wa Gatore tumushimire Remi Ngabonziza dukomereze mu karere ka Muhanga aho itsinda ry'abahebyi 25 ryateye abasekirite barinda ibirombe by'amabuye y'agaciro rikomeretsa 4 muri bo amakuru avuga ko itsinda ry'aba bantu 25 biyita abahebyi ryaje ryitwaje ibisongo amapiki inyundo ndetse n'ibitiyo ritera abasekirite barinda ibirombe gucukurwamo amabuye y'agaciro abagera kuri 4 barakomereka bikabije uru rugomo rwabereye mu mudugudu wa Kabirizi Kagari ka Gashara Umurenge wa Rongi mu Karere ka Muhanga umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rongi Nsengimana Oswald yemeje aya makuru avuga ko bakimara kumenya ko abo bantu bateye abasekirite batabaje inzego z'umutekano n'iz'ubugenzacyaha zifata 10 abandi 15 baracika bakaba bagishakishwa Nsengimana avuga ko bakomeretse bajyanywe mu bitaro bya Nyabihe bya Nyabikenke bakaba barimo kwitabwaho n'abaganga Gitifu kandi avuga ko abasanzwe bacukura muri icyo kirombe babifitiye ibyangombwa byemewe bahawe n'ubuyobozi bubishinzwe abafashwe bashyirijwe RIB bakaba bafungiye kuri sitasiyo ya Kiyumba bamwe mu baturage b'umurenge wa Rongi baravuga ko umwe muri bo yajyanywe kwa muganga arembye cyane gusa ubuyobozi bw'umurenge buvuga ko bose barwaye ariko bashobora gukira bagataha inahangare tugejeje ku musozo nk'uko twabateguriye nshimira mwese twabanye kuva aya makuru yatangira mukomeze kugira ibihe byiza mwe kumwe nangira Tifa banegeye na Eve iradukunda.